Bamwe mu banyamahanga barimo n'abaperezida bitabiriye inama y'umuryango w'ubumwe bwa Afurika yari baye ku nshuro ya 27 babona u Rwanda nk'igihugu cyabera urugero ibindi bitewe n'iterambere kigenda kigeraho nyuma y'ibihe bitoroshye cyanyuzemo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Je voudrais également saluer les progrès formidables accomplis par le Rwanda. Nifuzaga gushima iterambere ridasanzwe u Rwanda rumaze kugeraho, igihugu kiyobowe n'umuvandimwe wanjye Paul Kagame, nyuma y'akaga gakomeye iki gihugu cyahuye nako muri Jenoside y'umwaka wa 1994. Est connu le génocide de 1994. Bravo Paul. Warakoze cyane, mwahinduye ku buryo bukomeye igihugu cyanyu. Once again, we are happy to be in Rwanda. Kongeye kwishimira kuba turi mu Rwanda, igihugu dufatanije kuyobora gahunda igamije kongera ubushobozi abagore. Perezida Kagame yakomeje gufasha mu buryo bukomeye iyi gahunda. Rwanda turarushimira uburyo rukomeje kuba igihugu cy'intangarugero mu guteza imbere umugore muri rusange, atari mu birebana n'ubuhinzi gusa. Uretse abaperezida bashimye iterambere ry'u Rwanda n'uburyo bakiriwe muri iyi nama, n'abayobozi ku zindi nzego bagaragaje kunyurwa byaba ku bijyanye n'iterambere ry'u Rwanda ndetse n'imiyoborere yarwo. Il y a de si grandes choses qui se font. Nous voudrions dire tout simplement que nous sommes fiers du Rwanda. Turashima ibintu bidasanzwe mumaze gukora. Nagira ngo mbabwire ko dushima cyane u Rwanda. Nyuma y'ibihe bikomeye mwanyuzemo, kuri ubu twishimira aho u Rwanda rugeze. Ibyo mukora bituma twumva dufite agaciro nk'Abanyafurika. Iyo ndebye Perezida Kagame na Perezida wanjye wa Chade, mbona hari ikintu gikomeye bahuriyeho. Ni Abanyafurika babiri badatinya kugaragaza icyo batekereza, kandi bazi ko nk'Abanyafurika natwe dushoboye. Et qui savent que nous pouvons, nous les Africains. Depuis mon séjour, nous ne faisons que nous tromper de pays. Est-ce que nous sommes en Afrique ou nous sommes en Afrique, en Europe? Kuva nagera hano mu Rwanda, hari igihe twibazaga ngo ese twibeshye igihugu, twibazaga niba turi muri Afrika cyangwa turi muri Afrika ku mugabane w'Uburayi. Ibi byiza nibyo bigaragara iyo ubuyobozi bukora neza cyane kandi hari ubushake bwa politiki bwo kubaka igihugu cyiza. Gendi inzobere mu birebana no kubaka ibikorwa remezo. Iyo mbonye ibikorwa remezo byiza ndemera kandi bikashimisha cyane bitewe n'ubuhanga byakoranywe. Muri bisi twagendagamo nabonaga nimero ndetse n'icyerekezo tu. Ikindi ntabura kuvuga kidasanzwe, nabonye u Rwanda ari urwa mbere mu birebana n'ikoranabuhanga. Aho najyaga hose hari internet ni serivisi idasanzwe. Accès partout y compris dans la cour, accès à l'internet. C'est un service exceptionnel. Time we were received at the airport, the services was very efficient. The immigration. Kuva tugeze ku kibuga cy'indege, twakiriwe neza cyane. Abashinzwe abinjira n'abasohoka batwitayeho cyane. Bakoze ibishoboka byose pe. Hari ikintu gikomeye cyantangaje. Ubwo navuga mu gihugu cy'Afurika y'Epfo bimwe mu byo nari mfite. Harimo ishashi za plastiki. Mu kinyabupfura cyinshi, umwe mu bakorera ku kibuga cy'indege mu Rwanda yansabye gushyira izo shashi ku ruhande. Ambwira ko zitemewe mu gihugu. Nanjye naramwumviye. Ubu nabonye impamvu yabyo. Kigali ni umujyi ukeye, nta hantu na hamwe wasanga ishashi za plastiki. When we drove out into Kigali, it is very very clean. You won't see any plastics lying about. Abinyushije ku rukuta rwe rwa Twitter, Dr. Nkosazana Dlamini Zuma yavuze ko inama y'uyu muryango yateraniye Kigali ariyo yagenze neza cyane kurusha izindi z'uyu muryango yitabiriye. Aboneraho gusaba ibihugu gufatira urugero ku Rwanda bakazategura inama zitaha neza nk'uko u Rwanda rwabigenje. Inama itaha y'uyu muryango izaterana mu kwezi kwa mbere umwaka utaha, ariko yo izabera ku cyicaro gikuru cy'uyu muryango ya Addis Abeba muri Ethiopia. Karine Umutoni, Televiziyo y'u Rwanda,